Guys, abakunzi ba Derek na Oruga turi hano kubaha itangazo. Turashaka kubamenyesha ko YouTube channel yacu yagize ikibazo kiri gutuma tutabahereza filime nkuko mubyifuza. Hanyuma mugiye n'ubundi gukomeza kwirebera episode ya 28. Nimugira ikibazo nayishyizeho hano mukomeze. Inyuma y'iyi video turi kubabwira ryari itangazo mugiye guhita mukomeza murebe filime. Tugiye kubarangira indi YouTube ni nshyashya twafunguye. Mugiye kugenda mugakoraho subscribe niho igiye kuzagica ibanga ry'umutima. Ariko impamvu hari igihe umuntu avuga gutya mugahita mwumva yuko yayigurishije. Oya, iyi YouTube yagize ibibazo tukiri gukurikirana, niba bikunda cyangwa bidakunda simbizi, no kubera Imana n'abasenga mu dusengera igihe yakunda cyangwa sikanga. Ariko nikunda I promise yuko filime tuzakomeza kuyicisha hano. Ariko mu rwego rwo kutabicira mood nziza murimo yo kuryoherwa na filime ibanga ry'umutima, tugiye kubarangira indi YouTube mugiye gukoraho subscribe nona, kuko nudakoraho subscribe filime ubwo ntago uzajya uyibona kuko bahita bagwa notification. Filime ikindi kandi filime izatangira gucaho ejo. Mugiye kugenda iyica n'impamvu ntago tuyigurishije mutabyumva na irahari muzajya munayibona, ariko hari ibibazo ifite tukiri kurwana nabyo. Imana nibigenza neza tuzakomeza tuyikorereho nibinanga kandi mutwihanganire kuko ntago ari twebwe twabigizemo. Gusa umunsi baduhaye n'uwejo niwe wanyuma wo kumenya niba iri bukunde cyangwa itari bukunde, tuzabibamenyesha nabyo. Ariko muri aka kanya iyi channel na pininze muri comment, murebe nyine link nashyize hano muri comment, murebe mugende mukore subscribe cyangwa se, ariko kubera ko ari channel nshyashya ntago wayisearchinga ngo uhite uyibona, ahubwo muranyura muri link nashyize hano muri comment, niho muranyura mukagira ute mukareba channel, ubundi mugakora subscribe muri benshi kugira turebe ko nayo yahita yihuta tugakomeza kubahereza filime mwakunze. Babe, hari icyo nshaka kukubwira. Wambabariye ko nk'ingenzi ukareka tukarera abana bacu neza, tukava mu byo turimo, ukava mu bintu biburimo, nanjye nkava mu bintu bibi. Wankundiye se? Ikibazo cyawe ntabwo ujya ushobora kumva umugore wawe. Why? Ngenda kumva 100%. Tubivemo dufata abana bacu tugende tubarere, twabaho neza njye nawe dufatanyije. Baby, ibyo yifuza nanjye nibyo nifuza, ko twara abana bacu. Nisara buri kibibi ngo dufate abana bacu tugende. Kizana ngo wankundiye. Niba ari umuntu hano mubi ni wowe. Ngute se? Njye reka nkubwire sibyo. Niba unabishaka njye nanakigenda nkabwira Maya n'abandi bose bagukoresha bakarika kugukoresha, ugafata abana n'umugore wawe tukagenda kubaka ubuzima bushyashya. Ese wenda no gushaka kubivamo we ntabwo birushye. Rega baby kankubwire sibyo? Ndagukunda. We n'abana banjye. Urabizi. Ibyo mwansaba byose nabikora. Ngiye kugenda ndebe Maya, ndebe Linda, n'undi muntu wari we wese ugukoresha muri ibintu bibi babihagarike. Ngiye kukurwanirira kuko uri se w'abana banjye. I need you. Rega baby. Okay, tell me. What's say? Baby, ubuzima utarimo sinabasha kububamo. Erega ubundi baby, ntabwo twabyara umwana umwe babiri ntagukunda bizi. Mwanya n'umuntu nagusimbuza. Ikibazo cyawe ni kimwe. Mani gora dutojya kwishora mu ngeso mbi. Niba batuburanye kubera wowe baby. Ese kuki ubikiraho basi gari mwakwemeye ikosa tugakemura bino bibazo. Babe, please. Gusa baby kankubwire sibyo? Ejo nabwiye Maya ko ibintu byose dukorana ngomba kubihagarika, mwitaho
n'umuryango wanjye Really? cyane. Oh my god. Tamaka. Umva none ubundi mba uri mu nzira nziza. Ubundi se kare ko usura uri mu biki? Ego uri kubera baby. Mana abana baragukeneye. Baba bakumbaza buri kanya. Baby, hari ikintu naguhishe. Igice se ubwo. Ariko ngo mbe ngikubwire. Kandi nizeye ko utagiye kuntera ubwoba. Ibi byose nakoze. Nabikoze kubera wowe n'abana banjye. Ya. Kugira ngo ndebe yuko nagaruka mu murongo. Bebe murakina. Kuki utabimbwiye? Baby, ntabwo nari kubona aho mera mbikubwira. Come on. Wari kubinsobanurira kuki utanyizera nari kukumva. Okay. Ese twakoza amazi mbere yo kwabora. Ariko kuna amazi. Oya amazi agiye guhora.